Hanyuma rero nibyo nyine kubabwira kuri twabasomye Bibiliya mu gitabo cy'imigani ibice 36 umurongo wa 31, ku bice 31 umurongo wa 6. Yego. Dusomere ufite Bibiliya? Bibiliya ifone yanjye ni ukuvuga ngo haravuga ngo munywe musinde muruke. Oya. Niko avuga. Imigani ingisakuzo koko. Sako soma. Ikimasa cyanjye kimya kiziritse. Kimya kiziritse. Umusore n'umukobwa nyine bari gukora imibonano. Uziritse n'uwe muri abo. Kuvuga ngo umukobwa araziritse ari hasi, umugabo ari hejuru. Ikimasa cyanjye kimya kiziritse. Kimya kiziritse. Mwana waragihohoteye. Uzirika ikimasa cyakwimya gute kiziritse? Yaragihohoteye. Umwami ntarya agira ate? Aryangamuza. Warapfumagura. Nzovu umwami ntarya? Icyo kintu arayura. Oya umwami ntarya arayura. Agira ati Nzovu. Iri ni isomo badukurikiye ikiganiro kirebe mpaka bakirangize. Aha tugeze n'amasomo ntabwo. Umwami ntarya. Buriya ni abafungura. Umwami ntarya aragaburirwa. Arafungura cyangwa ararora? Ararora. Hafungura imfura. Yego. Hakarya rubanda. Ararora. Umwami ararora. Urasa sukureba. Rero mu mvugo ya izimije twagiye nagiye mwikesha mvugo umwami ntarya. Ntibavuga ko umwami asinzira. Umwami aribikira. Arabikira. Umwami ntaruka ajya atera indabo. Ntabyashobora. Umwami ntiyituma agira iki? Yirwanaho. Arinya muri po. Ubwo buri mwikishoro. Nzovu. Yanzuka yashyushye. Wabitetse se. Kuzuba. Ibido nyine ryari rishyushye. Yabaye icyayi. Iyo nzoga irahita iba icyayi. Nzovu. Umwami ntiyituma agira ate? Arabundara. Arabundara imbwa. Cyangwa arahitwa. Turakiza we? Oya. Umwami ntiyituma atwikira ibirenge. Kwemena ubishaka cyangwa se utabishaka. Bitandukaniye. Nuko se ko wari wapfundutse. Mwambaye nuko se karyama ntimena. Barayabogora. Oya. Kuyabogora ni ukuyamena utabishaka. Yego. Igihe ugiye ukabona kuyabikira. Kuyabikira rero ni igihe ushatse kuyamena. Wayishyuhije iyo nzoga. Nshuti bataramye rero dutaramanye, uyu neje ni mwene Sirake, iki ni cya gitaramo cyanyu. Murabona ko uyu munsi dukesheje inkera, ndagira ngo munkundire nakire abataramye imbere na mbere kuri kino gicaniro cyacu. Bose ni bakuru, buri wese agenda yivuga. Reka mpere kuri Leonard. Reka mbasuze rero bakunzi ba Eugene mwene Sirake muri Mugandagaje natwe dutaramye cyane. Nitwa Muzarwanda Leonard nkabimboneza myambi ya Rugango, umuhungu w'intore ntambara iteye ubwoba nyibanza imbere. Ndi ruterabwoba ndi rutaramana guhiga, ndi umwite nzo gusindibwa n'ibeba. Nzovu. Ndi umwite w'inzovu. Umwite w'inzovu. Burya inzovu igira umwite urabuze? Si umugongo wayo se. Umwite. Umugongo wayo. Ndi umwite w'inzovu ntabwo ndi umwite w'inzovu sindibwa n'ibeba. Inzovu. Ni nko yakabuze. Njyewe ndi mu kigero cya nzovu kandi urabona nta mbeba y'inzovu. Umwite ni kino hiturebe. Ngo umwite ni wa mugongo w'inzovu. Reka da. Umwite ni uruhu. Inzovu igira uruhu rukomeye. Baje ntabwo ruribwa n'imbeba. Imbeba ntiyaruhangara. Urumva ko yego imbeba nta kintu itapfa gushobora, ariko bagaragazaga ko ubasha kugaragaza bwa buhangange bw'inzovu. Rero nubwo atari njye nyiri urugo mu ruganiriro, ariko mwene Sirake akaba yagize atya akibanza nanjye agahita ambwira ati kurikira. Mwene Sira karame kagira karame nawe. Usanze mbabwira nti nshoje mvuga ngo ndi umwite w'inzovu sindibwa n'imbeba. Karame mbaza abantu umwite n'iki bafite uko babisubije. Wowe umwite urawuzi? Umwite? Umwite ni uruhu rw'inka rwumye. Ngiro ndi umwite w'inzovu. Rumwe rwa rw'inka rwumye ko barugerekaga ku bishyimbo. Abanzaga kurwinika bakarutumbika rukoro. Wese bura rw'ingurube rwo ntirwaba umwite. Warapfumaguritse ariko. Turataramye rero. Yego turataramye. Bisemo turamase niba cameraman ari kureba uyu muriro uri imbere yacu. Dutaramiye bakabyita igishyito. Yego. Mu babitaga igishyito ubundi kera. Bataramye. Abo ngiye ngira ngo ibi babishyira ku kiriyo. Wowe urajya ubikora wagiye ku kiriyo. Bagiye ku kiriyo ariko twebwe tubikora twataramye. Iki ni igishyito. Iki ni igishyito. Ubundi ibi ngibi byanyu by'amashanyarazi bitaraza, dore nuko twataramaga niko twacanaga. Niyo mpamvu mujya muvuga ngo mutarama gato kandi gato. Kera amashanyarazi ataraza. Kera amashanyarazi ataraza hari aba baryaga ifunguro bari ku kwezi bakarambura imisambi bakarya bakagera bate, ariko iyo ukwezi kwamaraga kugenda baracanaga nk'uku urara buri wese afite icyarya ubu yarya. Harimo rero mwene Sira nubwo atangiye nyir'urugo ariko nkundira abahungu wenda nzo baraturuta, ariko nka Noheli aze kugira icyo agenda yizigiye hano. Iki gitaramo cy'ikigano turimo ntekereza ko bitandukanye n'ibindi byose tuya tugira, birimo gushyenga no gutebya bikabije. Uyu munsi harimo kwiga, ni ugutebya gake ahubwo kwiga cyane. Noheli nuramuka amatwi yawe abaye urutete rusarura waragira byinshi utahana. Ngo nge ndivuga nga ndi ruti nduricumita nibakurwa mudatinya ubintware zisingiza ibigwi. Guma ndi mwene kana majesiteri na bahize Hezekiya. Guma we intware zisingiza. Guma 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 cyane. Umuhungu wanjye. Bahize bahize Kantamagi. Kantamagi. Sinzovu witwa Bahizi burya. Ni Bahizi. Ni izina rihiga, ni izina rigira gute undi iryo zina ryajyaga rikoreshwa kera mu gihe cy'ubwami. Yego. Buranshimire ndi umubyeyi wanjye yanyise neza nubwo atatiyeho, ndanamushimira cyane. Hanyuma Nzovu nge nabaza. Abandi bose barivuze, wowe ugira icyivugo? Icyivugo singewe. Ni umugabo si icyivugo ngewe. Mwese umugabo utagira icyivugo aba ari umugabo. Utagira icyivugo arwanira icyicaro. Ese burya iyo umuntu yivuze ahita ahabwa icyicaro. Utagira icyivugo arwanira icyicaro, ariko uzi neza ko azi kwivuga aturuka hariya yivuga ajya kugira ngaho abagore bamuha impunda abagabo bamuha amashyi n'icyicaro cye bahita bakimwereka. Urumva ko abantu niyo mpamvu abagore bakunda abatahira. Hanyuma rero iyo turi ahantu nk'aha ubundi mu bintu byose twagiye dutarama tuganiraho nta gihe na kimwe tugeze mu mwanya wo guca imigani. Yego. Aha ni muri tuzo guca imigani. Ariko kera umugani nunganiye Pastor Manase, kera iyo abantu babaga bari ku gicaniro nk'iki ngiki nk'aya masaha bacaga imigani ibagasakuza, niyo muco wa Kinyarwanda wabagaho. Kuko kera abantu batindaga no kuryama barimo gusakuza bagaca imigani ibintu nk'ibyo. Nzovu ujya mbere dushira umugani. Umugani kamasaku. Dusakuza usakuza. Soma. Naguteka utabonye. Usakuje nde? Mwene Siraki. Mwene Siraki. Ubukumi bwa Sunani. Ni cy'abana. Ntabwo ari cy'abana Manase. Buriya biriya bisakuzo reka umenye abantu bataramaga n'abana babaga bari. Ariko utaza kwenyegeza cyane mbere yo gusakuza Manase. Sakuza. Soma. Karakurizaga, karakurutaga, waduye. Nyarajisho. Sakuza ko Nzovu ni umusaza. Barugoragoze, barugaragure, barushyira hagati y'abagabo. Barugoragoze, barushyira hagati y'abagabo. Barugoragoze, barugaragure, barushyira hagati y'abagabo. Yego rugata. N'urwarwa. Nta kibazo nabi. Barugoragoze, barugera imigozi, barushyira hagati y'abagabo. Barugera imigozi. Njye nagitanze. Ngicyo nanone. Kandi ahantu wabishaka. Kuri twagiye barugoragoze, barugera imigozi, barushyira hagati y'abagabo. Ni ukuvuga ngo n'urwarwa. Nta nubwo bavuga urwarwa. Urwagwa. Urwagwa. Oya. Urwagwa. Urwagwa. Umugwegwe. Umugwegwe. Bazavuga umudwedwe. Umugwegwe. Avwara ni umugwegwe rero. Urwagwa. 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 Nibyo yabigerageje. Barugoragoze barugera imigozi barushyira hagati y'abagabo ni umutsima. Ni umutsima. Niko barugera urutami. Barawubumba gutya. Bakarugera urutamyi. Urutamyi si rwo rwakataga umutsima nyine. Barangiza bakarukira hagati y'abagabo. Akije gisakuro kiraremera. Sako Noheli. Soma. Karibu tutu karibu Garama muri Petite ya Kabgayi. Karibu tutu karibu Garama muri Petite ya Kabgayi. Muri Petite ya Kabgayi. Uwo muntu waretse wose. Waretse ko urajya guhamba natwe Karibu Garama, akagaragure Utanzimana. muri Petite ya Kabgayi. Karibu tutu, karibu Garama muri Petite ya Kabgayi. Ni akato. Rero kera bataramaga banywa, barya, Yego. basangira. Ubutaha noneho Ubutaha tuzagira tugire n'ibiryo turya, Ushakira dushyire agatasi ku nkoko, dushyire inkoko, dushake imyumbati, wari umuco wa kinyarwanda, Icyo dushake n'agacuma. Yego. Buri wese aricyo ashoboye, buri wese icyo ashaka mu muhe rwose. Reka nagarake. Hanyuma rero nibyo nari kubabwira kuri twabasomye Bibiliya. Yego. Mu gitabo cy'Imigani, ibice 36, umurongo wa 31, ku bice 31, umurongo wa 6. Yego. Yego. Dusomere, ufitemo Bibiliya? Hoya, Bibiliya iyi phone yanjye Ako ubwo yabayikuye ko nawe Ukuvuga ngo bashakira amata. Haravuga ngo munywe, musinde, Oya. muruke, mutabyuka. Oya. Niko havuga. Imigani. Yego. Igitabo cy'Imigani, ibice 31, umurongo wa 6, undi mabereke. Ntabwo nzajya masomera abantu. Ngo munywe, ngo mugire. Musinde, muruke. Haravuga, ntabwo ari kuhavuga. Haravuga ngo ni Imigani tuyosoma. Yego. Ibice 31, umurongo wa 6. Yego. Nibavuga ngo ibisindisha ubihugiye gupfa, na vino uyihe ufite intimba mu mutima. Ko abantu bazapfa bagashira. Umurongo wa 7 akavuga ngo mureke anywe urwo rushungandushyi Rushunga. rumutere kwibagirwa intimba ye. Haleluya. Reka ko buriya reka mbunganire. Buriya iyo umuntu anyweye inzoga ashobora kukwibagiza ibibazo. Ariko ni urushunga ki? Urushunga ndushyi. Wari indushyi ushatse urwuhuhura. Ibyo bintu rero tugiye kubisesengura, tukabijyamo. Nkawe noheri uri indushyi. Buretse gato, tubigiyemo, abantu bapfa ni benshi, kuko byonyine ari n'amakipe, yego. Utarakora icyaha ntatera ibuye nta nyine. Mubanzi ibuye. Noheri, ibanga wakoresha ngo uve ku nzoga burundu ni irihe? Ni ukuvuga ngo inzoga si icyaha. Ntabwo nkubaje inzoga icyo ari cyo. Ahubwo icyaha nicyo Nkubajije gikoresha. ibanga wakoresha ngo uyiveho. Sha, reka nkubwire, inzoga kuyivaho biragorana. Mubwire ko utayivuye. Biragorana, urumva, biragorana, ariko kugira nubona uvuye ku nzoga ukazinywa. Kuko inda yawe yakunaniye. Barugera imigozi. Ujya wisomera gake. Barugera imigozi, barugera amashoka, ahubwo ndakurahiye. Barugera imigozi we. Reka twigarukire. Reka twigarukire mu gutarama. Yego. Dutarame mu migani. Akashi ntibyari ngombwa. Byari ngombwa. Dutarame mu bisakuzo, dutarame mu migani. Tuba tugisakuza ariko. Tuba tugisakuza. Tuba tukiri kuri iyo mbata y'igisakuzo. Manase. Yego. Karame. Sakwe sakwe. Soma. Zenguruka duhure. Mukandara. Kuri banje we urarenze. Iri ngisakuzo koko. Sakwe sakwe none. Soma. Ikimasa cyanjye kimye kiziritse. Kimye kiziritse. Umusore n'umukobwa nyine bari gukora imibonano. Uziritse n'uwuhe muri abo? Kuvuga ngo umukobwa yaraziritse ari hasi, umugabo ari hejuru. Ikimasa cyanjye Kimya kiziritse. Kimye kiziritse. Mwana waragihohoteye, uzirika ikimasa cyakwimya gute kiziritse? Yaryohoteye. Oya, ikimasa igisozi kiravuga ngo uruhitirizo cyangwa urushinge rw'abatayeri rukora akazi ruziritse mu mugozi. No mu rudodo. Nicyo bishatse kuvuga. Ya. Sakwe sakwe. Soma. Nohe. Karame. Mu ishyamba harava umwezi. Harava umwezi igihunyira. Ibarizo. Gahungizwe n'iminsi. Mwibarizo. N'ibarizo. Sakwe sakwe. Soma kagira inka. Ngiye mu nzu nkareba, ngeze mu nzu ndakabura. Ngicyo. Urakimaye nawe? Oya. Ngo ugeze? Ngiye mu nzu nkareba, ngeze mu nzu ndakabura. Agashishi. Ariko warapfumaguritse. Aho kwishanga Ugeze kabuze. mu nzu. Ngiye mu nzu nkareba, ngiye mu nzu nkareba, ariko ngeze mu nzu ndakabura. Gusa si umwijima biteraga, umwijima uri mu nzu. Ni agasongero k'inzu zandi z'ibyatsi. Aya. Ugenda ukareba gashinzemo. Wagera mu nzu kakabura. Nako ukayizimo ntukabona. Mwene Siraki. Kagaragara uri. Karame kagira inka. Sakwe sakwe. Soma, soma. Ngakariya. Ngicyo. Akato mu kiyaga. Nicyo birashoboka. Sakwe sakwe. Soma. Ngiye mu nzu ukareba hanze, ngiye hanze kareba mu nzu. Aha ako kantu. Ugeze mu nzu. Ngiye mu nzu ukareba hanze, ngiye hanze kareba mu nzu. Ngicyo. Ugeze mu nzu. Ngiye mu nzu ukareba hanze. Mwene Siraki ntabisakuzo. Ngiye hanze kareba mu nzu. Mukubita ikindi. Sakwe sakwe. Soma. Babanze Mu kimwe cy'icyo agatsinsino. Yego. Reka mbanze ngusakuze. Yego. Sako. Soma. Ayi. Nanjye se cyokejwe n'igikoma. Inyoni yaretse ku muhanda. Sako. Soma. Soma. Ayi. Umukecuru wokejwe Umukecuru ubonye waba hari gushya. Sako. Soma. Ayi. Ngicyo. Umukecuru bimenye misururu. Nta misoro ntaje. Sako. Neza. Mwene Sirake sako. Soma. Nyirabugenge n'ubugenge bwayo. Nka guturika icyo ntimena amata. Sako. Kugenda n'amaguru. Nyirabugenge n'ubugenge bwayo. Inzoka kugenda n'amaguru. Sako. Nyirabugenge n'ubugenge bwayo. Inkoko gucutsa itagira amabere. Saki. Komeza. Sako. Soma. Nyirabugenge n'ubugenge bwayo. Inkoko konsa itagira amabere. Twakivuze. Ngicyo. Inka kubara umukari akamwa yera. Sako. Soma. Nyirabugenge n'ubugenge bwayo. Icyo. Inka guturika icebe ntimena amata. Nibyo. Twakivuze. Twakivuze. Tuvuze ibyo bine. Sako. Soma. Kundeba ndaguha. Imyenge y'inzu. Sako. Imyenge y'inzu. Sako. Soma. Sakuza n'uwo muri kumwe. Ururimi rwawe. Sako. Soma. Fata so nkunkumure nyoko. Aha ngicyo. Kungutire nyoko. Nkunkumure. Kimi. Fata so. Gukubita umwana. Oya. Nareba. Kimi. Ngicyo. Imbagara. Urazizi? Sako imbaraga sa. Sako mwene Sirake. Soma. Ubisushira urumira. Ibara ry'inka. Icyo cyo ntabwo wakibura gukora mu. Sako. Soma. Inyuma y'inzu umupfundi ibirozi. Aha ngicyo. Ubugoro. Kimi. Oya, ngo Inyuma y'inzu umupfundi ibirozi. ibirozi, ibiboga byagaze. Ibiboga bigaze. Sako. Soma. Sako. Twarenzwe n'ibikote bibi. Ikivumvuri. Ikivumvuri. Sako. Sako. Soma. Kahinaso. Aha ngaha. Akanyajisho. Yego. Sako. Soma. Karatiri pra. Akafaranga ku meza. Karati pa. Sako nanjye. Soma. Mfite umupira, mfite abakinnyi, mfite n'ikibuga. Azanye resi pro na apel ndakurahiye. Ngiye mu kinsubizo. Ngicyo. Aha. Ngwibetse. Mfite umupira, mfite abakinnyi. Mfite ikibuga. Mfite abakinnyi, mfite n'umupira. Iki kintu ni iki? Munsubize nyine. Ngicyo nyine. Rubitiri. Okay. Ikibuga ni ijuru, abakinnyi ni inyenyeri, baro ni ukwezi. Hanyuma izuba rishyize he? Ni baro nyine. Warapfuye. Ubwo se ukire bivamo gusa. Ubwonko bwabushimye. Reka duhindure inganzo. Reka duhindure inganzo. Noneho tujye mu nganzo. Y'imigani. Oya. Ntibavuga. Uretse gato. Kanze ukazana. Ntibavuga bavuga. Reka ntaribagirwa reka tugahereho. Ibyo nari ntekereje turakigaruka. Bavuga. Yego. Nohe. Karame. Iri ni ishuri wajemo wowe. Yego. Ntibavuga bavuga. Ngo umwami ntarya agira ate? Aryangamuza. Warapfumagura. 0-0. Umwami ntarya. Icyo kintu arayura. Oya mwami ntarya. Arayura. Agira ati nzovu. Iri ni isomo badukurikiye ikiganiro kirebe mpaka bakirangize. Yego. Aha tugeze ni amasomo ntabwo. Umwami ntarya. Buriya ni abafungura. Umwami ntarya aragaburirwa. Arafungura cyangwa ararora? Ararora. Hafungura imfura. Yego. Hakarya rubanda. Ararora. Umwami ararora. Urasa si ukureba. Rero mu mvugo izimije twagiye ngiye mwikesha mvugo umwami ntarya. Ntibavuga ko umwami asinzira. Umwami aribikira. Arabikira. Umwami ntaruka ajya atera indabo. Ntabyashobora. Umwami ntiyituma agira iki? Yirwanaho. Arinya muri po. Ubwo buri mu gishoro. Nzomu. Ya nzoga yashyushye. Wayitetse se? Ivide nyine ryari rishyushye. Yabaye icyayi. Iyo nzoga irahita iba icyayi. Nzovu. Umwami ntiyituma agira ate? Arabundara. Arabundara imbwa. Cyangwa arahitwa. Turakiza we? Oya. Umwami ntiyituma atwikira ibirenge. Atwikira ibirenge. Icyo mvugo ku mata. Yego. Amata ntibayamena barayabogora. Biterwa. Kwemena ubishaka cyangwa se utabishaka. Bitandukaniye. Nuko se ko wari wapfundutse. Nyambaye nuko se karyama ntimena. Barayabogora. Kuyabogora ni ukuyamena utabishaka. Yego. Igihe ugiye ukabona kuyabikira. Kuyabikira rero ni igihe ushatse kuyamena. Wayishyuhije iyo nzoga. Oya ntabwo ariyo mpamvu. Kanumve kuri neza. Yapfuye mwamwazanye yapfuye. Ngaho twigendere ku Kinyavugo ku mata. Reba hano yibike cyangwa imere. Niko. Yimere hasi ureba. Amata y'inka yimye bayita ngo iki? Reka yazane yimene mu nda ye. Oya inzoga yapfuye. Yapfuye bazanye. Za nzoga ntabwo yari. Cyangwa ni amamenero. Okay, no. Inzoga amata y'inka yimye. Siko mani bagwaye inzoga itari yo mwana. Amata y'amashushu. Oya. Ni amazi original. Reba ni amazi. Turi hara twavuye. Ariko umusaza wigishije yewe ni nzima. Amazi nawe sinzi ukuntu yakibwa abanyeshuri avuga ngo ni ikivugo. Oya da. Oya ndabifite reka uriya niwangishije. Kashandameze. Amata y'inka yimye basaga nira mu kugayikiza. Nuko bari isi inzoga. Ni amazi asanzwe. Nyitiriza banyayemo ndagasiga. Ni amazi asanzwe. Ni amazi. Mureka dutarame twigire ibyo gutarama. Iyo ni amazi mwana basemo barapfundikira barabahangiza. Mana no kuri Bralirwa nawe. Ese man somo gacya nivane mu birabi uziko binyweye. Ni amazi. Ni amazi wana. Ikishe umutindi ni nacyo kimukiza. Uziko ari amazi babaye mu gapfundo. Amazi. Dukomeze kugeza amazi arapfundikira. Amata y'inka yimye yitwa amasitu. Amasitu. Yego. Hanyuma amata y'inka yenda guteka bayita ngo iki? Bayita inshyushyu. N'amata bakamiye ako kanya. Nirayi ahantu haba akabari muri izi karitsiye. Reka bafasha mujye kubateza ingaro. Niko bimeze. Bavuga n'igise ko hari amazi kumwe mwabibonye. Ntibavuga bavuga. Iyi nzoga yaragenewe nzovu. Noheli ko yashyize mu gacupa. Mu bantu bose niwe yisigira. Ariko ushobora no bakora n'abahingwa. Bavomye amazi ya rupine bashyira agafuniko ye. Wanasanga gutya agafuniko. Izo mpaka ariko ko muyizanye hano. Wanasanga ko bamuhingure mu kabari. Yego ra. Urumva bari kwita babibura. Cyangwa wanasanga ari ay'imvura. Wanasanga ari ay'imvura. Nanone twigarukire mu gitaramo. Reka icyashamvugo ndukumva Manase ari urizi cyane kuturusha. Reka noneho tugende. Ntibavuga bavuga. Ubushe dutarama. Ara utuntu twaganiriye. Inyoni zikora zivuga gute? Amajwi y'inyoni. Amajwi y'inyoni. Inyoni nkuko bavuga ngimbwira ngo inyoni zigira iki? Inyoni zigira iki nkuko bavuga umuntu aravuga. Inyoni zikora iki? Zirajwangajwanga. Inyoni ziraririmba cyangwa zirajwigira cyangwa ziraririmba. Nimba kujwigira nimbe birajwigira. Nibyo nyine. Inkoko ikora iki? Irateteza. Irateteza. Ingurube igira iki? Irahuma. Iramuka. Oye. Tuzoramutse. Iratontoma. Intare irivuga. Intare nayo iratontoma. Ingwe nayo irivuga. Oya ingwe irahara. Irahara. Ingwe. Umusambi urajwigira. Urahiga. Urajwi yakajwigizwe n'umusambi. Impongo irakorora. Impongo. Asimongo ibimeze. Impongo nikorora. Irakorora. Nzovuye ndimba niye ngo ni mubyuke ngaho. Mubyuke burakenye. Dore inyuko zirabika. Inyanja ziravuga. Imisambi igahiga. Izo mwumva ziri mu museso. Izo mwumva zirakuza. Zisaba Imana kuzifasha. Nimubyuke burakeye. Dore inyombya ziravuga. Inkoko zirabika. Imisambi igahiga. Oyo tuyigwini. No have winsigaye this way. Have winsigaye utacyane. Nshuti nziza ndisindinda. Nkumi nziza ninda tujyane. Nkumi nziza wihuta cyane. Winsiga kandi tujyana. Ngerega iyo bakubonye mama baratangara. Baturiye umukobwa arabahiga we. Maze nabyumva nkumva mu mutima wanjye bishegura. Nanjye nabyumva nkumva mu mutima wanjye bishegura. Inkumi nziza ndinda tujyane. Nkumi nziza wampaye umutima. Nzovu nawe ya ndimi kuberezaho ni kanze ka gasore yagiye twagesha. Ni kagasore k'ingoma k'ibutare ko kari kambaye keo na shimboke nushakuza gatware. Nawe twagiye karahange zimwe tuzi Nyirabasare kuri base yateze umwana mu ngo yahetse umwana mu ngutiya. Tambuka neza utanyerera amata bamwe yakameneka. Muvandimwe wanjye ubara ijoro uracyakomaho natwe ngaho turaho uretse ko tutazagakuruka uzagira ugaruka simbuka sha twese uko turi turagukumbuye. Reka mbaye mu muco nanjye indirimbo bavuga ngo mama ni huraye rugamba murayizi. Mama ni huraye rugamba nta n'ubwo sindabyemera ko abantu mukayita nka manini. Mama ni ikizi ni mama ni huraye wabibwiwe n'iki rugamba umaze igihe kingana iki ubimenye? Mama ni huraye cyane kingana iki kigipresi kinini cyane nk'igihe kingana nk'imyaka 10 begera ku ruhande nawe korida na mama nyoko nayo kwita mama ni hura ni banza wumve mama ni huraye rugamba. Fata icyo giti ikibando tugiye kora ko yapfuye ukumva icyo kibando yikubise umuntu mu rubavu bizabye bikakunihura kunihura umwana. Rero amanihura y'urugamba ni urugamba rwahinanye. None se mama ni huraye rugamba ibyo nyine ubimenye ryari ashize igihe ubaze nyokuru wawe ubaze nyoko naso babivukiyemo abana bibyinnye bamwe uretse ntacyo. Reka tutabigira imbaka ziciye ruguru cyangwa abo muri comment batubwiye bavuga amanihura. Ndashaka munsobanurire indirimbo ivuga bavuga amanihura bavuga na amanihura muri comment mama nihuraye guhura n'abantu basize umugani bavuga gute hasa. Ndashaka indirimbo muyisobanurire ivuga ngo inyoni yaridunze iri mu giti ira mukamana ndagwitsa ubwo bwa reka twirindire ayo manihura cyangwa mama nihuraye. Reka nyibatereraho gatoya kugira ngo nayumve. Mama ni huraye rugamba mama ni huraye rugamba mama ni huraye rugamba mama ni huraye rugamba wararaye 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 mwingira we wararaye Manase we wararaye nawe Nzovu we wararaye Noheli we wararaye Nesirake we wararaye wararaye mama ni huraye rugamba mama ni huraye rugamba nawe si yake we ese Nzovu we muramuzi mama ni huraye rugamba yego ubwonko bwe busa n'ubushunnyeho mama ni huraye rugamba ese Noheli we muramuzi mama ni huraye rugamba mumubona burya yapfumaguritse mama ni huraye rugamba nukubona agenda ariko ninjiji mama ni huraye. Kano karirimbo tunagasoreze. Yego. Nzovu we Nzovuri Nzovu Nzovu we Nzovuri Nzovu Nzovu we Nzovuri Nzovu Nzovu we Nzovuri utarenga barayi n'abarayi intare batinya abarayi Nzovu we Nzovuri Nzovu we Nzovu we Nzovuri Nzovu we Nzovuri Nzovu we Nzovuri Nzovu. Murakagwira kandi murambe cyane. Imana murakagira u Rwanda mugira ibyo mutanga n'ibyo musigaza kandi nongera kubahamagara mu zitabe dutarame igitaramo nakagaruka kuri Jeune Mwene Sirake. Murakoze cyane. Guma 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 guma. Ayi ayi ayi. Yego basigaye bavuze impundu. Ura n'umugabo.